ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, ibitangazamakuru bijya bitandukanye biri gukomeza kugaruka kuri aya makuru. Insengero mu gihugu cy'u Rwanda zirenga 5000 zimaze gufungwa kubera ko zitujuje ibisabwa ku buryo abakristu nyine bagomba gusengeramo. Ubwo ni ubugenzuzi bwakoze n'ikigo cy'igihugu cy'imiyoborere RGB. Gira ngo mu by'ukuri aya makuru abantu benshi bari gukomeza kuyagarukaho ku mbuga nkoranyambaga, n'ubu birashya ridebe nyinshi bitewe n'ukuntu izi nsengero zafunzwe. Izi nsengero zifunzwe, ibyo byose bikurikiye amabwiriza RGB cyangwa se Leta y'u Rwanda yari yarahaye abanyamadini byo gukosora kugira ngo izo nsengero zemererwe kuba zasengerwamo. So ubugenzuzi rero buraba, ngira ngo ni muri iki cyumweru gishize ubugenzuzi buraba, insengero nyinshi zirafungwa muri ADEPR, mu badivantiste, umuriro wa Pentecote, ahantu henshi ngira ngo insengero zarafunzwe. Urumva insengero 5000 byose, insengero zirenga 5000 gufungwa mu gihugu cyose, ni insengero nyinshi cyane. Izi nsengero zifungwa, abantu benshi bari bajije ngo none se ko bafunze mu by'ukuri none turi buteranire hehe? Nyine nawe byumve, kandi ikintu kigize nuko batura, nuko mu buryo mu rusengero habamo amafaranga wo kugira ngo bakosore ibyo Leta yababwiye kugira ngo abantu yemererwe gusengerwa, amaturo ubwo nyine bakayakoresha ibindi. Donc nyine ubyumve mu by'ukuri abantu benshi bari gutanga ibitekerezo bigiye bitandukanye. Izi nsengero zigifungwa, abantu bari bajije baravuga, bamwe bafite ubukwe bati ku rusengero rwacu ko bafunze ubu tuzasezerana gute? Abana bacu se bafite amasakramentu bagomba guhabwa ku cyumweru, ibi bintu bizaje? Donc nyine ibibazo biburuhuri, ngira ngo hari naho insengero zagiye zuzura bitewe n'ukuntu ahantu hafunzwe. Ugasanga nyine baravuze bati buse turasengera, ugasanga bamwe basubiyeyo badasenze. Donc ku cyumweru gusenga byari intambara, reka bivuge gutya, byari intambara bitewe no kugufungwa kw'izi nsengero. Umuyobozi wa RGB ngira ngo nibarejo yatangaje amagambo, ngira ngo umuyobozi mukuru wa RGB Dr. Kayitesi Usta asanga mu kubaka insengero hakwiye no kubaho kugabanya ubucucike, ahubwo ubwo butaka bugakoreshwa ibindi. Donc nyine bakagerageza gukoresha ubutaka neza. Yatanze urugero kuri ADEPR avuga ko muri Kigali hafite insengero zingana n'utugari tuyibarizwamo. Niringo iritorero rifite insengero zisaga 3000 mu gihugu hose. Donc nyine bo bumva mu buryo nyine gukoresha ubutaka neza, pana kubaka mu bucucike, bakagerageza gukoresha ubutaka neza ku buryo mu byukorege nk'insengero ubusanga bubatse nk'ahantu hanini cyane, ugasanga ndetse n'imyubakire yaho bubatse nabi, kandi mu rwego bashobora gukoresha ubutaka neza bagashyiramo ngira ngo mu rusengero cyangwa mu kizira mu kiliziya bagashyiramo bariko, ugasanga nyine bakoresheje ubutaka bukeya, hanyuma ubundi butaka bugakoreshwa ibindi. Ntekereza ko ibi ngibi ari byo uyu muyobozi mukuru wa RGB yagarukaga avuga ati mu by'ukuri, agaruka atanga urugero rwo kuri ADEPR ati insengero bafite ubusanga ziruta utugari tubarizwa muri Kigali, ati ibintu nk'ibyo ngibyo mu by'ukuri bidakwiriye. Ngira ngo kuri ubu ngubu rero ubwo ku cyumweru habaga amateraniro, hari umuyobozi umwe wa ADEPR waje kuza kuba wafungwa, yitwa Nsengiyumva François, afite imyaka 54, aho yafashwe ku itariki ya 4 z'ukwezi kwa 8 2024, ni ku cyumweru ahagana mu gitondo, afashwe n'inzego zibanze polisi kufatanye na Daso, aho uyu muyobozi wa ADEPR Ngarama yaje kuza kuba yatabwa muri yombi bitewe n'uko
yarenze ku mabwiriza mu by'ukuri yo gufunga insengero. Donc ngira ngo no gutandukira cyangwa se kutubahiriza gahunda za leta. Uyu muyobozi yafashwe gute, byagenze gute, abantu bari kuvuga ngo no kwigomeka. Umuyobozi w'itorero rya ADEPR ingarama mu karere ka Gatsibo ari mu maboko y'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB, nyuma yuko arenze ku cyemezo cyo gufunga urusengero agakoresha amateraniro kandi rwarafunze. Uri mu maboko ya RIB ni pasiteri Nsengiyumva François, ucumbikiwe kuri station y'uru rwego yakabarore nyuma yo gufatwa ku cyumweru ku itariki ya 4 z'ukwezi kwa 8 2024 ubwo mu rusengero rwa ADEPR ruherereye mu mudugudu wa Ngarama, akagari Kanyabikiri mu murenge wa Kabarore, haberaga amateraniro nyamara uru rusengero rwarafunze. Uyu mukozi w'Imana yafashwe ari muri uru rusengero rwari rwafunzwe, ari kumwe n'abakristo bari gusengeramo mu materaniro asanzwe yo ku cyumweru. Rusengero rwari rwafunzwe n'urwego rw'igihugu rw'imiyoborere RGB, ubugenzuzi rumaze iminsi rukora ku nsengero zituje ibisabwa, aho kugeza ubu hamaze gufungwa izirenga 5,000 mu gihugu hose. Rusengero kandi rwarafunzwe, ariko abayoboke bitorero ADEPR ingarama babirengaho bajya gukora amateraniro muri rusengero rwari rwafunzwe, bayobowe na pasiteri wabo. Pasiteri Nsengiyumva François ari mu maboko y'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB, akurikiranweho kunyuranya n'amabwiriza ya leta. Amakuru y'ifungwa rye kandi yanemejwe n'umunyamabanga nshingwabikorwa murenge wa Kabarore, Rugaravu Jean-Claude, wemeje ko uyu pasiteri yafunzwe nyuma yuko arenze ku cyemezo cyari cyafata urusengero rwe, akemera ko abakristo barukoramo amateraniro kandi rwari rwafunzwe. Uyu muyobozi wa ADEPR Ngarama ari gukomeza kugaruka ku mbuga nkoranyambaga mu by'ukuri bitewe nyine no kutumva, reka mbyite nyine n'ubundi no kutumva. Niba retije kavuga iti mu by'ukuri twabahaye igihe cyo gutunganya ibyo mwaka kwire gutunganya, none turaje tuje gukora isuzuma, dusanze izi nsengero zitujuje ibisabwa, reka tuzifunge zirashyira abaturage bacu mu kaga. Ibyo bintu mu by'ukuri nta muntu ubugomba kubirengaho, kubera ko inzego ziba zicaye zisanga ibi bintu bikwiriye. Hari insengero zidafite amatuwarete, badafite irintwari, ugasanga donc ugasanga nyine nayo matuwarete bafite, hari abagore banduramo za infection, ibyo bintu se mwari mubizi. Donc mu matuwarete y'insengero ugasanga nyine ntibazitaho umwanda umeze gutyo, ugasanga nyine ni toilette zishyira abantu mu kaga. Izo nsengero rero nizo RGB yagiye yibandaho. Babwije ukuri ikintu kibabaje cyane nuko ibi bintu uru rwego rwatangaje cyangwa se ibintu rwashyize hanze kugira ngo mu by'ukuri insengero zemererwe kuba zasengerwamo zujuje mu by'ukuri amaturo abakristo batanga, iyo ugira hari ukuntu babikoze ugasanga nyine baravuze bata amaturo, wenda niba tuwereka dukureho gutya na gutya, cyangwa se bakajya batura amaturo yo kugira ngo wenda y'inyubako. Mu by'ukuri ibi bintu byari kugerwaho ibyo leta isaba, insengero zikavugururwa. Ibi ni mbivuga abantu musenga murabizi bijyanye n'inyubako z'insengero, ujya kumva abantu bakoteje nka miliyoni nka zingahe, kandi ari urusengero ubona nta mafaranga hari, nta bantu bafite amafaranga. So ahubwo ayo maturo bakayikoreshereza ibindi, kandi bagakwiriye kwiyita. Ugasanga umuturage mu by'ukuri urusengero rumuridukiyeho, ugasanga urusengero ruraridutse kandi batanga amafaranga, byitwa ngo ni amaturo. Nk'abantu mwe birababaje cyane, abantu benshi bari kubyita ibintu uko ari ukuri kuryana, ugasanga insengero zabaye business, abantu ntibaki ibintu byo gusenga wapa, ahubwo nyine babihinduyemo amafaranga, twibonera amafaranga. Nk'abantu mwe ibi byose biri gukomeza kugarukaho ku mbuga nkoranyambaga,
ngira ngo hari urusengero bafunze banza ruherereye rubavuga ngo bari batangiye gushyira amacakubiri ngo mu rusengero. Ibyo bintu murabizi, urusengero rwarafunzwe. Hari n'igihe abantu bigeze gukubiterana mu rusengero, bamwe bapfa amaturo, abandi nyine ngo abantu ngo ntibumvikana. Ibyo bintu murabizi. Ibyo rero nibyo leta yabonye irica riravuga ngo this is too much. Izi nsengero zishobora kugwa ku baturage, ugasanga abayoboke baburiye ubuzima mu nsengero. Reka ibyiza, reka dufunge babanze bakosore buri kimwe, hanyuma insengero zizafungurwa. Ureba abantu nibavugurura bazafungura, bazabakomorera bafungure. Reka bibe bimwe nko muri COVID nyine uburyo byagendaga, ugasanga urusengero niba rwuje ibisabwa ugasanga nyine rurafungwe. Wumve ngo ibitekerezo bijye bitandukanye biri gukomeza kugaruka kuri aya makuru. Ariko kandi kuri izi nsengero zafunzwe, reka manze mbabwire icyumvirizo nakubise ahantu nabonye ibisabwa kugira ngo insengero zikomorerwe. Hari icya mbere, kuba umuyobozi yarize teoloji ku rwego rwa kaminuza. Inyubako ikomeye atari ya yindi umuyagura huha, ugasanga niba urusengero ruteraniyemo abantu igihumbi bose hapfuyemo nka 500. Ibyo bintu nibyo leta yabonye iravuga ngo no. Kuba urusengero rufite umurinda nkuba atari kwa kunimvurira ngo abantu bari mu rusengero ari kuvuza ibyuma inkuba igakubita, nuko ugasanga abantu barapfuye. Kuba hari amapave muri parking, kuba hari isuku ihagije, amazi tuwarete, kuba urusengero rufite soundproof, ibintu byo kujya mu rusengero abantu bagasakuza bakavuza bakagira gute, abaturage baturiye hafi yaho bakabuzwa amahoro. Ibyo bintu leta ntabwo ibishaka. Niba muri gusenga, musenge mudasakurije abantu. Hari n'abagezana ninjoro bari mu rusengero bari kuvuza ibyuma. Ibyo bintu leta ntabwo ibishaka. Kuba rufite icyuma gisaka imodoka, kuba rufite utwuma dusaka ibisasu, rufite kizimyamwoto, ibyo nyine ubwo ni hahandi ubusanga nyine twatwuma bareba niba gasaka imodoka nyine utwo twuma. Muratuzi kwano bafite amamodoka ni nigiye no mu cyaro babe nta muntu ufite imodoka. Ubwo two ngo bahunga we ntekereza ko hari n'insengero ziba zirahana imodoka zitagira ngo ubwo ntekereza ko utwo twuma ari bitabareba. Kuba urusengero rufite kizimyamwoto, niba urusengero rufashwe n'inkongi y'umuriro bakazimya. Kuba urusengero nibura ruri kuri kimwe cya kabiri cya hegitari, apa nibyo gufata ngo hegitari ngo zingahe ngo ushize. Mwubake ku buryo nyine, ku buryo ubutaka mu by'ukuri busaguka bugakoreshwa ikindi, apana gusesagura ubutaka kandi ubutaka bwagakwiriye gukoreshwa. Hari nk'abubaka ama etaje ugasanga munsi hari urusengero rw'abana, hejuru rw'abakuru, hari na bariko nyine ugasanga mu by'ukuri bateganyije neza. So ibyo rero nateye icyumvirizo nsanga nibyo leta ishaka kugira ngo abantu bakosore ibi bintu byo kurenga ku mabwiriza. Niba bavuze ngo urusengero rurafunzwe, wowe ugafata abayoboke bawe shango bafunze ibikise ngo reka ngo tujye gusenga. Ibi bintu kwigomeka ku buyobozi, ibi bintu kudakurikiza gahunda za leta bihanwa n'amategeko. Nsoreje aha ngaha, ndabakunda, nitwa Shadu, iyi ni Shadu 250 TV. Niba utarakanze subscribe ubikore, tujye tubana 5 kuri 5.